Nzobe yisubiyeho. Bana beza, inkuru y'uyu munsi ni iy'inkende Nzobe wigeze kugira imyitwarire itari myiza, ariko nyuma akaza guhinduka. Iyi nkuru irimo isomo rikomeye kuri buri mwana wese ukunda kubana neza n'abandi. Nimucyo tuyumve. Inkende yitwa Nzobe yabanaga na se na nyina n'abavandimwe bayo mu ishyamba. Iyo nkende yari izwi cyane kubera ko yakundaga gushotora abana n'izindi nyamaswa ndetse n'abavandimwe bayo. Buri gitondo iyo nyina yamaraga kuyibyutsa, yajyaga mu kibanza kizengurutse inzu y'iwabo, ikiyenza ku zindi nyamaswa zaje kuhakinira. Umunsi umwe Nzobe yiyenza kuri murumuna wayo, imukurura imisatsi, yitura hasi ararira. Ako kanya inzovu iza kureba ikibaye, nuko izunguza umutonzi irakaye, iravuga iti: "Ukwiye kubana n'izindi nyamaswa mu mahoro, wirinda kuzishotora." Imparage nayo yongeraho iti: "Kuki ubuza bagenzi bawe kwisanzura? Ugomba kwirinda kubasagarira, ukitoza kubana nabo mu bworoherane." Nzobe ntiyita ku nama igiriwe n'inzovu n'imparage, yurira ibiti, itangira gusimbukira mu mashami yabyo. Bigeze aho irananirwa n'inzara irayica, yigira inama yo gushakisha icyo kurya. Iza kurabuka umuzinga w'inzuki. Muri ako kanya inkende Nzobe yegera umuzinga, itangira kuwukozaho inzara, maze inzuki zihita zisohoka, ziyidwinga umubiri wose. Nuko yumva ububabare bubaye bwinshi, itangira kwishimagura no gusimbagurika isakuza cyane. Mu kanya gato yumva imitsi irarabye, yicara hasi, itangira gutabaza. Iguma aho yigunze, ibitotsi birayifata, irahasinzirira. Mu nzozi ibona inzuki zuzuye ku bitsike, ikangukira hejuru, isanga iri yonyine mu ishyamba. Itangira gutekereza ku mibanire yayo n'izindi nyamaswa, irigaya maze yiyemeza kwikosora. Nimugoroba inyamaswa zose zikitse imirimo, zirahamagarana, zijya mu gitaramo. Inkende Nzobe nayo yihutira kuhagera, nuko isaba ijambo iti: "Bavandimwe, ndabasaba imbabazi mbikuye ku mutima. Sinzongera kubashotora, kubasagarira no kubiyenzaho. Kuva ubu ngiye guharanira kubana namwe mu mahoro." Inyamaswa zose zumvise amagambo ya Nzobe zirishima, ziyikomera amashyi. Zose zirayibabarira, zinezezwa n'uko yiyemeje guhindura imyitwarire. Uko bwije n'uko bukeye, Nzobe yakomeje kubana neza n'abandi, aba inshuti y'inyamaswa zose. Iyi nkuru iratwereka ko guhinduka bishoboka kandi bigira umumaro mu buzima. Bana beza, nk'uko mubyumvise, na Nzobe w'inkende yemeye ko imyitwarire mibi igira ingaruka. Ariko kandi kwikosora birashoboka, kandi iyo uhindutse abandi barakwakira. Mwirinde gushotora abandi, mwige kubana neza, kugira neza no gusaba imbabazi mu gihe mwakosheje. Tuzasubira ku yindi nkuru y'ubutaha, ariko mbere y'uko mbasezera, nimwibuke isomo ry'uyu munsi. Kubana neza n'abandi, kububaha no kwicisha bugufi nibyo bituma abantu bagukunda. Nta nyungu iri mu gushotorana. Nk'uko Nzobe yisubiyeho, nawe ushobora guhinduka igihe cyose, ugatera intambwe yo kuba umwana mwiza. Murakoze kudutega amatwi, mugire umunsi mwiza. Tuzasubira mu nkuru y'ubutaha nziza kandi ishimishije.